Nta muntu wari kuyimpa. Icyo gihe n'amafaranga yari ahari, ibintu byari bimeze neza. Mu rugo habaga n'ama escort yari ahari. Yewe, barandindaga muri icyo gihe rwose. Nari mbafite babiri basigara ku rugo kwa fandi, ariko hari n'igihe nabacikaga nkigira ahandi hantu, nkavuga nta hantu nta mutekano uhari, reka nigire ahandi hantu. Numvaga nta mahoro, ariko Yesu aje. Haleluya! Rero niba wumva ubuze amahoro, ntabwo urahura nawe neza. Waramwumvishije, wumvise bamuririmba, wumvishije bamuvuga, ariko nturacakirana nawe. Nuhura nawe uyu munsi, uyu mugoroba, iri joro, uhure na Yesu. Haleluya! Amaraso ye aracyatonyanga kandi avuga amahoro, avuga ibyishimo, avuga gukira intimba, avuga gukira ubupfubyi. Haleluya! Imana nishimwe. Ndi ukuri ndumva afashijwe. Haleluya! Ndanezerewe, nejejwe n'Imana mu mutima ko yaduhaye Yesu. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya! Nuko nyine Yesu amaze kuza, nanjye narikunze. Ntabwo nikundaga, nanjye numvaga ntikunda. Hanyuma nkunda n'abandi bantu, namwe ndabakunda. Simubibona ko ndi umwana mwiza? Kandi ntiwabimenya uhuye nanjye mbere mbere mbere, mbese nko muri 94 na 5 na 5 aho ngaho. Ye baba we, nta n'umukozi namaranaga icyumweru. Murumva nari noroshye, nta mbabazi nagiraga. Ankosereza nijoro, namwirukanaga nijoro. Ubwo murumva nari noroshye? Ariko abo twabanye maze gukizwa, n'uyu munsi iyo duhuye banyita mama. Hareruya! Yesu atanga impinduka. Amaraso ya Yesu yagize neza. Mwongere mumfashe mumumpere amashyi kubw'ibyo yankoreye, kubw'ibyo yagukoreye. Imana ishimwe. Murakoze cyane. Reka twakirane mu nzu y'Imana. Reka nakire abakristo. Ngiye kubanza nakire abakristo, abanyamasengesho mwese muhaguruke. Umuntu keretse umushyitsi waje akaba ari umushyitsi muri uru rusengero, ariko niba usanzwe urugendamo, ukaba usanzwe usengera hano ku wa kabiri, ku cyumweru, ku wa gatanu muri nibature, uri umusangwa rwose. Ni ukuri mudusuhuze gatatu, nanone gatatu, nanone gatatu.